Miguel niwe ujya avuga ngo ni byiza n'ibimana idashaka kunkoresha muri ibi ngibi ndasengera uwo Imana yifuza gukoresha kugira ngo Imana imukoreshe kandi nkakomeza kuba ntuje mugiye mu byo ndimo nkora iyo niyo mikorere ya Miguel kandi ni imikorere myiza ntago ajya agira ishyari nta kintu na kimwe agirira ishyari ahubwo aravuga ngo byose bikorwa bishingiye ubushake bw'umwami Imana yakomeje kumukoresha cyane ari hagati yanyu mwese yaba hangaha kimwe ndetse no mu bihugu byose kandi ndashimira Imana ko yashyize iruhande rwanjye Miguel kugira ngo abari gukorana n'abakozi b'Imana bose ndetse akorana n'abizera bose bo hagati mu bakristo mu bihugu byose kandi icyifuzo cyanjye nuko umunsi kundi Imana yarushaho gukomeza kumukoresha kandi namwe buri munsi murushaho gukomeza gukorana nawe mu nzu ubumwe kandi muri mu mukorana nawe buri munsi Imana yamushyiriyeho gukora ku bw'ineza ya buri wese muri mwebwe we ni intumwa ikomeye cyane Imana yashyize imbere mu itorero ryayo muri kino gihe cyerezo njye buri gihe nakomeje kubivuga nti Pawulo yifuje kuba yagira umuntu umufasha umeze nka Miguel kimwe na Petero nuko kimwe n'abandi bose kandi ariko ni twebwe twagenewe kuba tumufite muri kino gihe cya none kandi ajya nantumira mu ngendo ze abagomba kujya mu bindi bihugu kandi iyo binkundiye kuba mpari mba mpari iyo bitanshoboke maze ko namwe muri buze kugubwa neza no gushyika kwa Miguel ashyitse hagati yanyu mwese musengere cyane Miguel kugira ngo Imana buri munsi irusho kumukoresha cyane mu murimo wayo naho kubirebana n'ibitabo ndetse n'udutabo dutoya mwebwe ku giti cyanyu ntimukagira igitabo mushyira ku musohora kubera ko ni nabwiye Miguel ngo buri gihe ajya abanza abisubiremo abigenzure arebe niba byose bimeze neza nuko niba harimo ikintu kigomba kuvamo turabireba kandi icyo kintu kikavamo ikintu kidakwiye koko ko cyagaragaramo nta wundi muntu n'umwe wemerewe kuba yashyira hanze ubutumwa ku giti kuko izo nshingano nazihaye Miguel n'uwo murimo narawumuhaye ibintu byose abagomba kubigenzura mbere yuko bishyirwa hanze kugira ngo byose bigende neza uzabikora ku giti cye mu bintu wenda bizashyirwa hanze byagera hanze bigateza imbogamizi mu iteraniro rimwe runaka cyangwa se bigateza imbogamizi muri bene data bose nyuma yaho izo nshingano zizaba izo umuntu wabishyize hanze ku giti cye kabone nanjye ubwanjye nanjye ubwanjye nta butumwa njya nshyira hanze ku giti cyanjye ntabanje kubuha Miguel kugira ngo abusubiremo abugenzure nuko rero Imana by'ukuri yamuteguriye uwo murimo kandi yatoranyijwe isi itararemwa kugira ngo azakore uwo murimo wose ndetse akore n'abakozi b'Imana bose kandi njye mu by'ukuri ndashimira uko gutoranya Imana yamutoranije isi itararemwa kandi icyifuzo cyanjye nuko Imana yamuha umugisha cyane kandi muteze imbere mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'ibintu bifatika buri munsi birushijeho kandi nanjye iteka ryose nzahora nunze ubumwe nawe yaba mu byiza ndetse n'ibibi kuko nawe yabanye nanjye ibihe byose mu byiza ndetse no mu bibi kandi yanakomeje no kubana namwe yabanye namwe mu byiza ndetse n'ibibi kandi nk'uko nanjye nabanye namwe
mu byiza ndetse no mu bibi kandi nzi uko namwe mwakomeje kubana na Miguel mu byiza no mu bibi kandi ari nako mwabanye nanjye kandi tuzagera mu gihugu cy'isezerano mu mubiri mushya